Turacyari mu mwanya wo kumurika ibikorwa bitandukanye abacuruzi cyangwa se abakora ibikorwa bitandukanye babitugaragariza ndetse banatubwira aho twabisanga kuri wowe waba ubaye interested cyangwa se wumva ushaka kugura ibyo bicuruzwa. Esperance uvuye hano arambwiye ati ku muntu ushaka kumugana dore yuko ngo anakora delivery mwamuhamagara kuri 0732 352 74 akabagezaho ibicuruzwa byose mwaba mukeneye. Hanyuma turacyakomeje n'agace ka Murika aho tugaragaza hano ibikorwa bitandukanye ndetse naho mwabisanga ndetse n'umwihariko wabyo ku bindi musanzwe mumenyereye. Nari mpamvu muri studio nakiriye Clement Haguminshuti uhagarariye 525 Hotel, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Turimo hano kugaragaza ibikorwa bitandukanye turimo kumurika nk'uko agace kacu kitwa Murika 525 Hotel. Muratumurikira iki, mufite iki? Murakoze, nitwa nk'uko wabivuze Clement Haguminshuti, nkaba ndi manager wa 525 Hotel. Tukaba duherereye i Remera mu marembo ya Petit Stade ku gahanda ka KG 213. Yego. Tukaba dufite serivisi zitandukanye harimo ibyumba byo kuraramo, ibyumba by'inama, bar restaurant, ndetse tukagira n'amasare y'ubukwe. Muri iki gihe rero dufite akarusho ko dushaka guteza imbere ubukerarugendo mu gihugu hagati tugabanya ibiciro. Nk'ubu nk'icyumba cyo kuraramo n'ibihumbi 30 byonyine by'amanyarwanda. Ni nk'aho twagabanyijemo kabiri kugira ngo dushishikarize abanyarwanda kwitabira ibikorwa byacu. Ikindi ni uko nko ku bafite gahunda yo gushinga urugo tubaha sare z'ubuntu ubundi bagakonsoma ibya hoteli. Ni ukuvuga ngo mbaye mfite ubukwe sare ndayihabwa ku buntu, ibyo nkonsoma biba ari ibya hoteli. Ubwo ni ukuvuga ngo ibiryo n'ibinyobwa kandi byiza bikoze neza by'umwihariko abantu bakunda kudushima ku binyobwa n'ibiribwa kubera ko twe dufite umwihariko w'ibintu biri fresh. Ntabwo ari bya biryo biba bimaze igihe mu mafirigo duhaha buri munsi, turemera bikatugora ariko bikaba ari bya biryo bifite testi. Ikindi ni uko ibiciro biri hasi. Ngira ngo no ku muntu udukurikiye arimo kugenda areba ayo mashusho nayagaragaza 525 Hotel, nari mfite ikibazo kigira kiti umwihariko wanyu ku bandi batanga serivisi zijyanye n'amahoteli hano mu Rwanda ni uwuhe? Umwihariko wacu twihariye abantu bamaze kutumenyaho ni serivisi nziza, birumvikana, ariko dufite agashya muri bar na restaurant. Yego. Aho tubokereza inkoko y'inyarwanda yose ku bihumbi 10 byonyine. Ibihumbi icumi. Inkoko yose. Ntabwo ari akaguru kamwe cyangwa atatu? Ntabwo ari akaguru kamwe. Ni ifi, inkoko yose. Tukagira n'ifi rero nini yarya nk'abasore babiri nabo bakoze siporo. Bakoze siporo. Ku buryo ntayi... Ku bihumbi icumi byonyine. Umwe wenyine ntabwo nayirya. Ntabwo wayimara. Rwose uzahagere udusure wirebere. Ku bihumbi icumi byonyine. Turimo dusoza, watubwiye aho umuntu yasanga 525 Hotel, ariko tugere ku kigendanye n'ibiciro ari naho ruba ruzingiye ku muntu wese wifuza kugana 525 Hotel. Ikigendanye n'ibiciro haragendeka nk'uko nabivuze. Turi ku, urabona muri iki gihe ntabwo turi kubona abanyamahanga nka mbere. Mu rwego rwo gukomeza gukora kuko ntitwakwicara, twabitekerejeho dusanga tugomba guteza imbere ubukerarugendo bw'imbere mu gihugu nk'uko tubibwirizwa na RDB. Tugabanya ibiciro ku cyumba cyo kuraramo kirimo ibintu nkenerwa byose. Kiba gifitemo dushe mo imbere n'amazi ashyushye n'utundi nkenerwa, bariko ifite view nziza, firigo mo imbere, ipasi, ibintu byose. Ku bihumbi 30 twaguhaye na breakfast. Navuze ko na sare z'ubukwe turi kuzitangira ubu.
ubundi ugakonsoma ibya hoteli. Ikibazo cya nyuma tunasoza muri ino minsi isi yose yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 kuri 5 to 5 hotel, umuntu wahagana akeneye aho gukorera ubukwe, akeneye aho gukorera inama, cyangwa se wenda akeneye n'icyumba cyo kuraramo, nta mpungenge zo kuba yakwandura COVID-19? Ubwirinzi burahari buhagije? Ubwirinzi burahari buhagije, cyane cyane ko twagize amahirwe yo guhabwa amahugurwa na RDB agiye duhugura uburyo tuzakira abashyitsi bazagendera igihugu. Turiteguye nk'ubu kihagera urakaraba na desinfecta, tukabona kugusaka ukinjira muri buri kwe, muri buri serivisi iyo ari yose hariho hand sanitizer, social distancing turayubahiriza. Hari umukozi noneho by'umwihariko ushinzwe icyo kintu arakwibutsa ese mwatandukanye mugashyiramo metero, ndetse twebwe dushyiramo n'akarusho metero n'igice, yego, ku buryo rwose. Ikindi ni uko mu masare y'inama iyo barangije kuyakoresha turaya desinfecta, tugatera imiti no mu byumba, nuko ku buryo n'undi uzazamo nta byago byo kwandura byabo rwose. Turabashimiye cyane Clement, murakoze cyane. Ngayo nguko rero, amaze kudusobanura yuko 5 to 5 hotel iherereye i Remera mu marembo ya Petit Stade ku gahanda ka KG 2013. Uhagane baraguha serivisi nziza, ndetse muri iki gihe turimo baranagufasha ku bigendanye n'ubwirinzi kugira ngo dukomeze kwirinda ndetse dutsinde icyorezo cya COVID-19. Ni nawe udusoreje igice cyacu cya Murika, aho tumurika ibikorwa bitandukanye.